ni igitangaza gikomeye ibintu byambayeho nta hantu ndabibona. Naje kumubyara inda nyimaranye imyaka ibiri. Umwanya umwe ukabonera hari ubundi ukabona ntayo. Icyo gihe nyibamo ku buryo wanaryama wubitse inda ukumva ntacyo cyane rwose nkumva ntacyo bitwaye. Ni ukuvuga ngo yaragaragaraga ubundi ugasanga ntayo. Hari njye ubizi n'umugabo kugeza ubwo yagije kuvuga ati Solange urabeshya, iyi nda nta niyo ufite. Imana iza guhishura rero, ihishura ko inda yanjye izinze inshuro icyenda. Nubwo turimo gusenga ariko izinze inshuro icyenda, mbese naje guhura n'abantu babi banzinga inshuro zingana gutyo. Nanyuze mu buzima bugoye, ubwo isura yanjye yari yarahindutse, narabaye umukara, imitsi yarahagurutse meze nk'umukecuru utareba imyaka yanjye ngo uyimbariremo. Ninjiye mu rupfu ariko Imana inkurayo. Arangije rwa rwembe araruhambuye arambwira ati zamura ikanzu nkwereke. Yaje gukata akantu hejuru y'umukondo gutya, akataho urwembe nta maraso yigeze ava ntacyo. Isakoshi hariho akantu k'agashashi akuramo, arangije mbona asize ku biganza bye, ashyize ku ntuza hahandi yakase gutya, ashyiraho ka kantu arakurura. Yakuruye inshuro ebyiri, arangije mbona ikintu kivuyemo agitaye hirya yanjye. Aragifashe kinarakireba, dusanga n'iyi nkundi y'umwana, akangaka umwana kungura k'umukondo yari yarumye imeze nk'urukwi. Ni icyo kintu yankuyemo. Umunsi umwe nigeze kujya gusenga Imana, Imana irambwira ngo nabonye kwihangana kwawe, nabonye kutigeze umbangikanya n'izindi mana. Ku bw'iki kintu ndagutabaye. Imana irambwira ngo dore mbwejuje imbwa ku musozi, irambwira ngo mbateje kwisubiranamo, irambwira ngo mbashyize ku karubanda. Ndavuga nti ntegereje ubwo icyo uzakora. Buryo umurozi ashobora gutongera ukajya mu nzira ukavunika cyane, ugatsikira ukavunika, bakaba banakujya kuguca amaguru ugasanga havurijemo n'ibindi kubera ko ari imvune y'intongerano cyangwa se y'insabano. Mpagarika mu muhanda, mbona azamuye amaboko mu muhanda, arangije arambwira ngo umva nkubwire mama Fabri ngo ni ukuri kw'Imana, umbabarire ibiganza byanjye ntacyo byakoze. Ati icyo koze icyo nakoze ni ukumuherekeza. Ntese niba icyo ushatse kumbwira? Ati buri uriya munsi, ati abana bavuze gutya na gutya, ati nibwo twari tugiye ahantu ku mupfumu, ati yagiye afite ubusabe bwo kugira ngo aguce amaguru, ubundi uyu ugendera hasi nushaka no gukemura ikibazo cy'umubiri ugikemurira aho wicaye, mbese udahaguruka aho uri. Ati niwo mugambi. Ati biriya bimaze kukubaho rero nabuze imbaraga zo kukwegera no kugusobanurira. Ndangije ndamubwira ati se buriya ko tuvuka ku busozi umwe ukabuzi uko iwacu nta kibi kibayo, icyatumye atanyagira ni ikihe? Arambwira ati ubwo ngubwo nyine byabaye kuriya. Ambwira ukuntu yagiye ku mupfumu bakamuca 300,000 nk'uko Imana yari yarambwiye, bajya mu biciro atanga 250,000. Ako kanya ngo yahise atanga avanse y'100,000. Imbaraga z'abadayimoni zirakora nabyo kuriya. Byari ukugira ngo uyu munsi mbe mvuga kugira neza kw'Imana ko yandengeye n'akagare yari ifuje ko ngendamo sinkagendemo, ubu nkaba ndi muzima tukaba duhura, nkamucaho nkamusuhuza. Nuko yivamo akubwira byose. Yego. Umukora hamagara uwumva ijwi rye wese niyitabe. Tunezerwe twishime tuyihimbaze, kuko ukwe bw'umwana w'intama busohoye, umugeni we akaba yiteguye. Ndabasuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amahoro atanga abe kuri mwebwe. Nitwa Liliane Kariza, iri n'ijwi ry'umukwe. Navuga ko ari umuvandimwe wa Beura washyingiwe. Byose ni imiyoboro Imana yaduhaye kugira ngo tujye twamamaza ubwami bw'Imana. Duhitura umugeni wa Kristo aho ari hose ku isi, ahore yiteguye, ndetse amese ibishura byo kuko ubwami bw'Imana buri hafi. Ngize umugisha rero kugenderera umubyeyi, ndagira ngo umusabe adusuhuza na twibwire mu izina rya Yesu. Haleluya. Amen. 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 Amazina yanjye nitwa Mukanoheli Solange.
umubyeyi umutware umwe abana ni barindwi abahungu ni bane abakobwa ni batatu hanyuma rero ibirenze ibyo umwami aduhana umugisha uri umugenzi ujya mu ijuru nawe ndi umukristo ndi umugenzi ujya mu ijuru itorero na ADPR kadasumbwa umurimo nkora ndi umunyamasengesho nkaba umuririmbyi kuri iryo torero rya kadasumbwa nkaba umudiyakoni kuri iryo torero Imana ishimwe cyane ubu nawe wamaze gukatisha iti kijya mu ijuru cyane rwose urimo uranyeranyereza ngo urebe ko wagera aya mahoro ndagerageza kugira ngo nzabashe gusingira icyo yamfatiye Imana ishimwe cyane umurimbyi niwe wabivuze neza ati ndasiganwa ariko sinkotazi yonje ngo ndaterane ibipfunsa ariko ntago mpusha ndashaka gusingira icyo Kristo yamfatiye Imana ishimwe cyane natwe rero turabagenzi bajya mu ijuru kandi byanze bikunze tuzajyayo nubwo intambara ari nyinshi nubwo ibirushya ari byinshi ariko dushobozwa byose na Kristo duha imbaraga. Amen. Mbere yuko rero tuganira ku rugendo rw'ubuzima bwawe, urugendo rurimo Yesu, kuko byanze bikunze uramufite. Ndamufite rwose. Mbere yuko tubwira ku buhamya bwawe, uko wavutse, uko waje gukura, uko wahuye na Yesu ndetse n'uko mubanye uyu munsi, ndagira ngo tubanze twiragize Imana, dusabe Imana Data, umwana wayo n'umwuka wera, babe kumwe natwe muri iki kiganiro. Mana yacu nziza turagushimye cyane kandi turaguhimbaje tugushimiye ko watanze ingabo nyinshi zigapfa ku bwacu tugushimiye ko watwemereye ukaduha umunsi mwiza nk'uyu kugira ngo tubunezererwemo tugushimiye cyane ko waturemeye imirimo myiza muri Kristo Yesu kugira ngo tuyigenderemo nuhimbarizwe kunesha turagushimye ko uyu munsi waduhaye amahirwe n'ubuntu bugeretse ku bundi kuba twabyutse tukumva biremeye twavuga ndetse tukumva birakunze n'ubuntu bugeretse ku bundi Imana ndagushimye cyane ko watwemereye ko ukaduha uyu munsi mwiza kugira ngo tuze kuvuga ku mirimo myiza y'Imana tuze kuvuga kugira neza kwawe nyemera rero ntaba ari njyewe ntaba ari uyu mubyeyi turi kumwe ndetse ntaba ari no kudukurikiye ahubwo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro ndakwinyize cyane kugira ngo mama Fabrice umushoboze mu izina rya Yesu umukozi kara rya kakumunwa umuhe gushira amanga avuga abwirijwe nawe mu izina rya Yesu nsengiye kandi umuntu wese ugiye kumva iki kiganiro kugira ngo asubizwemo intege nawe nacyo mu izina rya Yesu uwarucitse intege yongere gusubizwamo imbaraga uwamavi yarasukuma yongere kumva akomeye rwose uwumvaga byanze byamunaniye ndakwinginze cyane kugira ngo imbabazi z'Imana zimubonekeho ucyumva rushye kandi aremerewe ndakwinginze cyane kugira ngo nawe umurengere kuko nzi neza ko abarushye kandi buzuye intimba ari wuzi uko wabagenza nyemera rero utangirane natwe ndetse usozanye natwe bisanye kwizera mu izina rya Yesu amen ni karibu rero uyu mwanya ndumva twatangira iki kiganiro nshima Imana ndashima Imana yandengiye mu minsi cyangwa se mu myaka itambutse mu minsi yo kubaho kwanjye Imana yabanye nanjye intego y'ubuhamya cyangwa se kuvugaho Imana yankuye Imana yampamagaye nkiri umwana mutoya yampamagaye ndi mu kigero cy'imyaka 15 ariko ijya kumpamagara navukiye mu muryango ugoye nkura mbona ibibi buberamo bituma nkura nanga icyatuma ngera ikirege bucyo ababyeyi cyangwa se mu bikorwa ababyeyi banje banyuzemo umuryango wari umeze ute mama Fabre umuryango ni ukuvuga ngo navukiye mu muryango cyane nk'ababyeyi banje hari ubuzima baciyemo nkura mbona imibabaro ya mama bituma ngira isengesho nkura ntinya kandi hari ibyo nanga nakureye umuryango rero papa yaje kuba umubyeyi ukunda ibintu byo kujya hanze muri make nakuze mbona ubuharike bwa mama bituma nkura nanga icyo kintu ndetse nyitinya cyane papa yaje kwakira agakiza ariko ntitwabyizera neza ngo tubyakire
akimara kukakira twebwe nk'abana ni ukuvuga ngo mu muryango w'iwacu turi imbyaro icyenda ariko haje kubaho abana bane uduhari turi bane na bakobwa babiri n'abahungu babiri mu mbyaro icyenda urumva bahise icyo kigeragezo cyangwa se igihanda mama yakinjiyemo ndi umwana w'imyaka itandatu ni ukuvuga ngo hari abapfuye bamaze gukura abandi bapfa bavuka abo bana n'ubwo buryo bagiye bapfamo papa amaze kwakira agakiza ntago twabyizeye neza ariko kuko hari umugambi Imana yari mfiteho ko mu gihe kisa n'iki nzayikorera nkayivugira nkamamaza ubutumwa bwayo muri make kugira ngo nakire agakiza naje guhaguruka njye n'umubyeyi wanjye kubera ibikomere cyangwa se ibibazo twaciyemo kubera uburebe bw'umubyeyi nahagurukanye na mama ndetse na musaza wanjye turaza tugeze mu rusengero kubera ko Imana ari mfiteho umugambi twahagurutse dusa n'abaje kureba ibyo bintu atubwira ko ari ukuri cyangwa yakiriye nk'ukuri dushingiye ku buzima nkimara kugeramo ndabyibuka umunsi wa mbere habayeho kubwiriza nari umwana muto utazi ibyo ndamubura umwana w'imyaka 15 n'umwana utaba yari yasobanukirwa ibyo arimo cyangwa se ibyo agiyemo ndabyibuka barigishije bamaze kwigisha baravuga ngo abantu bumva twabasengera cyangwa se bumva bakwakira agakiza mpaguruka muri icyo kigare ahantu Yesu yankuye ntago nari mu gihe kigendanye n'abana b'iki gihe kuko muri iki gihe buriya n'umwana w'imyaka 12 aba afite ubucakura butandukanye icyo gihe rero nari ntarakibamo kubera iyo mikurire hari ibyo nakuze nanga kandi ntinya naho Yesu rero yansanze muri make nahagurutse bagiye kunsengera nk'uko abandi babasengera ngiye kumva numva mfashwe n'ibintu ntazi aho niho Uwiteka yamfatiye nkura nkorera Imana nkura mbese muri make utubwira iby'uwo munsi baragusengeye ubwo twarahagurutse dupfukama ku karago ni ukuvuga ngo bagiye kudusengera numva umwuka wera aramfasha ariko nari ntarasobanukirwa umwuka wera ari ibiki ako kanya nahise nuzura umwuka wera ndetse mpabwa n'impano zawo kubera yuko Uwiteka aramfiteho umugambi muri iyo minsi rero nakomeje gushimikira nkomeza kwegera Yesu mbasha guhishurirwa cyangwa se kumenya iby'ubwiru bwe aho ngaho niho natangiriye rero ubwo gusubira inyuma no kureba nk'uko nagiye njya kureba aho niho Yesu yamfatiye ninjiye mu rupfu ariko Imana inkurayo kubera ko yari mfiteho umugambi ko nzahura n'iyi radiyo cyangwa se nzamamaza ubutumwa bw'Imana ubwo rupfu ukuntu naje kurwinjiramo rero iyi nda naje kuyijyaho nyimaraho igihe kingana n'icyumweru icyumweru n'igice ni ukuvuga ngo nagiye kwa muganga ubwa mbere ibise bimaze kumfata nkimara kugerayo kwa muganga ibise birabura mbaho gutegereza iyo kigeze muganga arambwira ati rero birashoboka yuko waba waje igihe kitageze subirayo wongere utegereze kandi umaze umwaka subirayo wongere utegereze ahari birashoboka ko waba warabaze nabi nta kintu Imana yavuganaga nawe kuri iyo nda ni ukuvuga ngo Imana yavuganye nanjye irambwira ngo nubwo bikomeye nongeye kuguha ubundi buhamya bushyashya uzavuga cyangwa se buzabasha gukomeza abandi Imana yavuganaga nanjye kwizandengera ndetse n'icyo nari ntwitira kimbwira imbwira ukuntu izantabara muri make nari mfite isezerano byabaye ngombwa rero ko nza gusubira inyuma mu rugo ndategereza igihe kigeze ndayongeye kumfata nagiye kwa muganga ngeze kwa muganga biba kwa kundi kandi ngenda mfite ibise ngezeyo birahagarara ubwo muganga yarambwiye ati rero ndabona nta kundi kuntu bimeze musubire inyuma mutegereze hari ababyeyi twasenganaga dufata igihe cyo gusenga noneho turimbika urugo ducikamo numvaga ko ibyo mpura nabyo wenda nza nkahurira nabyo mu rugo
dufata igihe turasenga cyo gihe Imana iza guhishura rero ihishura ko inda yanjye izinze inshuro 9 nubwo turimo gusenga ariko izinze inshuro 9 mbese naje guhura n'abantu babi banzinga inshuro zingana gutyo byaje kuba ukuri koko twasenze Imana indi hishurizo inshuro 9 dusenze Imana iravuga ngo nkuyeho kandi ndateguye kuko ndi Imana nasubiye kwa muganga ubwo tukimara kugerayo Mana yari ifite umugambi kugira ngo ngere na hariya mu ivuriro rikuru kugira ngo naho ubutumwa bw'Imana bwaguke ku bwanje habaye igitangaza gikomeye ubwo byabaye ngombwa ko bampa transfer nyine ndagenda njya ku ivuriro rikuru ndabyibuka twagiye ari kuwa gatanu umunsi wo kuwa gatandatu urumva ko kwiheba kwari kumaze kugera kuri je nanyuze mu buzima bugoye ubwo isura yanjye yari yarahindutse narabaye umukara imitsi yarahagurutse meze nk'umukecuru utareye imyaka yanjye ngo uyimbariremo nuko tugeze irwamagana nyine umunsi wo kuwa gatandatu nibwo naje kwibaza nsubira ku mvugo y'Imana ariko Imana yo mu ijuru buriya ikorera igihe nasohotse mu bitaro uko bampaga n'uburenganzira bwo gusohoka nkatambagira hanze bambwira bati indishyuhe nageze mu banshisha mu byuma basanga umwana ni muzima nta kibazo afite ariko ibise byo kugira ngo umwana abe yavuka byarabuze mbese naho byari byarahagarariye amen iyo ngeze aho ngaho rero nongera kwakira imbaraga z'Imana cyangwa se ubutabazi bw'Imana no gukora kw'Imana byaje kuba ngombwa rero ko nsohoka njya hanze none ramaze kwiheba n'abaganga bampaga uburenganzira ndasohoka njya hanze nkimara kugera hanze ariko duhaguruka aho hantu dusenga Imana Imana yaratubwiye ngo nubwo muhagurutse mugiye ariko umwe yarahishurirwa ati mbonye uyu mubyeyi bamuhereza igikombe cyane do gifunze ati mbonye hari umudamu muhereje igikombe cyane do gifunze ati mbona yifubitse ati nubwo muhagurutse mugiye ariko hari bitarakurwaho Imana iratubwira uko biri kose hari ubutabazi twaragiye tugeze kwa muganga ku cyumweru mbese nibwo naje gusohoka njya hanze ngezeyo mahurira n'umubyeyi nge naje kuvuga ko ari marayika wari umwohereje ku buzima bwanjye umubyeyi arangije aranyitegereza arangije arambwira ngo humura ntacyo kibaye kubera ubuzima nari mbayemo ndavuga se uyu nguyu we ntabwo nari muzi ati ntacyo kibaye ndaje nkukuremo icyo kintu nge nabonye ari marayika ijuru ryatumye nuko arambwira ati se hari abantu muri kumwe ndore umugabo wanjye yaragemuye arambwira ati bari wubwira wenyine hanyuma uze twiherere nkubwire cyari giye cy'Imana kugira ngo hari ivuga gutumwa ry'Imana cyangwa se gukura kw'Imana kwaguke Imana yongere ireme ubuhamya kuri jyewe naho Imana yaje kunkurira mu rupfu rero niho ndimo kukubwira ubwo twaragiye turasohoka twigira hanze arangije arambwira ati kuramo iyo kanzu mbanza kugira ubwoba nibaza ikibaye ati kuramo kuko nje kukuvura n'umuntu tutatwanye gahunda wabonaga kana ari umuntu w'umuturage uraho usanzwe w'umuturage uraho muri kwa muganga ariko so muganga ntabwo ari umuganga ikanzu nyivanamo maze kuyikuramo yafite agasakoshi mbona kuyemo ibikoresho bye arangije arambwira ati ugire kwizera kw'Imana hari ikiri bukore nubwo satani yaragambiriye kukwica ndetse n'ubu twite ariko hari ubutabazi bw'Imana uhumure twaragiye twigiye inyuma naje kubona afite urwembe mbo mu gasakoshi ke hari urabona kera hari ukuntu twajyaga dukina hakabaho ibi bintu by'ibibonobona abana bafata ngo ni imitaka ngo baritwikiriye yari afite utuntuza tubiri yakase twakira kintuza kibonobona aratumpereza ngira amatsiko yo kurebamo ko nta kintu kirimo kuko urumva ko nari nageze mu gihe cyo
cyo kwiheba ntacyo natinyaga muri make utuntu nurebamo arangije rwa rwemba araruhambuye arambwira ati zamuri kanzu nkwereke yaje gukata akantu hejuru y'umukondo gutye akataho rwembe nta maraso yigeze ava ntacyo nisakoshe hari hamakantu kagashashi akuramo arangije mbona asize ku biganza bye ashize ku ntuza hahandi yakase gutya aba arambwiye ati mpereza akantuza kamwe akantu kameze nka sinavuga ngo iki ni nk'umuheha ni iki urabona akantu abana bitwikira gukunda yari yatuma yari tubira ari kongera amakenga nanjye ndarunguruka ndebamo urebe kuba nta bintu ampayemo nuko aje mbona umubyeyi ashyize hahandi amaze kugira gusigaho umuti ashyiraho ka kantu arakurura yakuruye inshuro ebyiri arangije mbona ikintu kivuyemo agitaye hirya yanjye arambwira ati urabona ikintu cyari cyarakubujije kubyara ako kantu kameze nk'umuheha agati k'ikibonobono ashinga handi ashinze urwembe ahita akuruza umunwa ariko hari umuti yari yasizeho yego ashinga harakurura akuruye mbona ikintu agitaye hariya nabonaga ari ikintu cy'umukara sinitaho arambwira ati buretse afata wa muti n'ubundi yashizeho awusiga ahereye inyuma arazengurutsa kunda yose arangije ati ngaho genda ubyare ati uko bari kose Imana irakurengera wabagwa utabagwa inshuro ebyiri abana babiri nababyaye neza ariko ku nshuro ya gatatu niho nahereye ho kubagwa ngira ngo ntange ubuhamya bw'ibyo Yesu yankoreye naho yankuye kugeza muri izi mbyaro zirindwi maze kubyara ubwo ngubwo ibwo yambwiye ati hamagara umugabo wawe kuko twari tumusize hanze ntabwo twari kumwe aho twari turi ati hanyuma aze mwereke ikintu cyari kiguhitanye yaragifashe kinarakireba dusanga n'iyi nkundi y'umwana akangaka k'umwana kungura k'umukondo yari yarumye imeze nk'urukwi n'icyo kintu yankuyemo ariko nshingiye uko nari imeze nuko umubiri wanjye wari umeze kuko naje gusanga ibyo bintu ari ukuri kintu gitahariya ansiga umuti wakuroze kugira ngo uzume nk'ako kantu nzume nk'ako kantu mbese nzapfe numye n'uwo ntwita hari tuzumane sinzi ukuntu yari yabigambiriye muri make wabonaga ariko mfite ibimenyetso by'urupfu koko urebye ukuntu nasaga n'imitsi yari yarahagurutse wabonaga ari urupfu muri make kuri uwo mugoroba rero ako kanya nkimara gutandukana n'uwo mubyeyi marayika ariyo ijuru ryari ryorohereje kuri twari dufite amakuru y'uko hari ubundi butabazi Imana yohereje kugira ngo indengere umubyeyi naho twatandukaniye na nisa sinakubwira ngo isura ye niyi sinakubwira ngo ahatuye naha muri make ako kanya nibwo natangiye guhita ngira ibise naraye kunda ngejeje mu gihe cya saa kumi za mu gitondo ariko uwo mubyeyi yarambwiye ati uko biri kose urabyara wabyara bakubaze urabyara kandi icyo twite arambwira ati ni umwana w'umukobwa uyu mwana kibara kuvuka uzamwite Nyiramugisha kuko uyu mwana ni uw'umugisha ku buzima bwawe nuko naje kugenda nyine nda ibise birakomeje bigejeje saa kumi naje kumva nshitse intege habaho kwisabira abaganga ndumva naniwe mugerageze mu ntabare mufatanyije n'Imana kuko ndumva ubuzima bwanjye burimo kugenda Imana yankuye mu rupfu abaganga baranyihanganisha bati wakwihanganye kukubagwa ari ubundi bumuga tukagerageza tukareba ndababwira nti nshingiye kuki Imana yambwiye nabyara mbazwe nabyara ntabazwe ikizima nuko ndi bwakira umwana mu masaha rero ya saa yine z'amanywa nibwo naje kujya ku iseta nkimara kugerayo bambyaje umwana naje kubyara bitandukanye n'iby'abandi babyeyi bariye bajya ku iseta kuko nari mu mugambi w'Imana cyangwa se Imana igiye gusohoza icyo yavuze ku buzima bwanjye ndabyibuka abaganga baragerageje kunshyiramo sonde nta mubyeyi wabyara adafite sonde bagiye kumubaga ntawe ubaho ntawe nigeze mbona sonde bayishyizemo sonde iranga
iranga twaragiye barambyaza bisanzwe bakimara kumbyaza ubuzima bwarakomeje naje kuvyuka bitandukanye n'ibyo abandi babyeyi kuko abona sanzeyo n'ukuri nabasize bakiri ku gitanda kwa kundi baba bagerageza kuvyuka nge naje kuvyuka bitandukanye nabo shingiye ku isezerano cyangwa se ikimana yari yavuganye nanjye ni ukuvuga ngo rero guhera ubwo nyine naje kugaruka Satani ntiyishima nza kugira inda y'umwana wa kane uwo nawe naje kumubyara inda nyimaranye imyaka ibiri mana yanjye imyaka ibiri umwana ndamutwita ubu ngubu afite imyaka 8 imyaka ibiri kunda imyaka ibiri kunda bite mama Fabri imyaka ibiri kunda abantu barayivuze bade barayivuga ariko bageze baravuga batura mugore arabeshya ndibaho n'ukuvuga ngo yaragaragaraga ubundi ugasanga ntayo ari nge ubize n'umugabo kugeza ubwo yagije kuvuga ati Solange urabeshya ihinda nta niyo ufite ari umugabo nawe arakwihinduka aranyihinduka ati urabeshye kuko ngezeho ndabubwira nti rero nshingiye ko twajyaje kwa muganga dushingiye ya mezi 3 bahereza umubyeyi naragiye ntanga ibizami nawe areba tuvaye aziko ntwite iyo kigeze dutegereza kubyara ndetse cyangwa se ngo inda igaragara ijye imbere umwanya umukabonera hari ubundi ukabona ntayo icyo gihe nkibamo ku buryo banaryama wubitse ndikumva ntacyo cyane rwose nkumva ntacyo bitwaye iyo kigeze rero umugabo amaze gucika intege nawe abona ibintu byaramuyobeye haje kumbwira ijambo numva rirambabaje nshingiye yuko azi yuko twajyanye ayibazi rukwizoda za ubundi wowe Donazi bundu uvuga kutwite bishingiye kuke nza kugira umubabaro rero ndamubwira nti gerageza umpakanye hamwe n'Imana yanjye ngiye gusenga Imana niba ariko ko yamana nzi yantabaye ubwa mbere kantabara ubwa kabiri ikageza ku gwa gatatu kankura muri rwa rupfu rumeze kuriya nzi ko iyi Imana igikora Imana itiki rero aha Imana muri ibyo bihe yarambwite mwana wanjye nzakurengera iza kuntabara ikoresheje umuntu wari uvuye Bugande. Bose byari byagenze gute? Ni babazima babi nubundi naje gusobarukirwa igihe cyarageze umuzima mubi iza kumushyira ku karubanda. Buriya wa harya batubwiye ko umuzima mubi ari bwogoge. Umuzima mubi rero n'uyu muntu ukoreshwa n'imyuka mibi cyangwa se ubugome bwo mu mutima hari abantu aba bantu twabita nabaruzi. Nabaruzi babazima babi nabaruzi waravuze ngo igihe kimwe yigeze kuza igihe arakwiyereka aha nabyo ndaza kubigeraho kuntu yaje kugaragara bitewe n'imbaraga z'amashitsengesho no kuba hafi y'Imana cyane buriya hari nta wica umugambi w'Imana ku buzima bw'umuntu yane bibaho mana burya ishyigikira icyo uzabacyo none si itaza kundengera ubugira ngo twari buhure kubera umugambi yari ifite rero icyo cyatumye indinda nuwo muruzi kugira ngo atampitana igihe gisa n'ikimbe ntanga ubuhamya bw'uko Imana igira neza harahi kuri umuntu no mu rupfu igibasha gukura y'umuntu ikamugira muzima umurozi arakuroze bwa mbere ubyariye ku mwaka umwe yego ntiyashyirwa arongera bwa kabiri umara imyaka ibiri uri kunda imyaka ibiri muri make kagigaragara ubundi gasubirayo yakigeze rense maze gusaba umugabo uburenganzira kuko nzimikorere y'Imana buri yutinze imbere ukayiba hafi cyane bituma nawe igira gute ikwiyumvamo mbese ukabinkora mutima yayo amaze kumbwira icyo gihe nabayeho kuba mu masengesho cyane nsenga ubutayu niyiriza ubusa igihe kigeze ijuru rirambwira ngo mwana wanjye igihe umaze kuri umusozi kirahagije mbese muri make n'ubundi buhamya nguhaye naje gusenga Imana rero ikoresha umuntu wari uvuye Uganda yaje hari igiterane bari bamutumiyemo ni ku wundi musozi ariko aza gusanga y'umuntu wavutse inahimusha uwo muntu yaje asenga Imana hari abantu yasengeye barakira biragaragara bari barwaye abari bafite ubumuga bazingamye arabasengera haboneka ibitangaza ubwo nawe wari wandaye wagiyeyo
Oya ntabwo nagiyeyo. Noneho uwo muntu wari uhari yabaye ambasaderi ku buzima bwanjye. Mbese yabaye umuvugizi muri make. Uwo muntu wari uriyo ni umudamu wavukiye ino. Hanyuma ashaka hiryo ngiyo ni hari azabicumbe ahantu bita zanawe. Urabona ko hari imwe intera namusha. Noneho abonye ibitangaza bibereye muri icyo giterane yari afite murumuna we nawe wari ufite ikibazo cyabo baruzi yaje guhura nabo bari baramuroza amaguru. Agira icyifuzo rero yegera uwo muvugabutumwa aranabisaba. Ati wambabariye ukaza. Wambabariye ukaza ko hari murumuna wanjye ufite ikibazo nawe wananiwe guhaguruka, ufite ikibazo cy'uko yazingamye kugenda n'ibibazo ahora aribwa buri gihe. Amutumira muri ubwo buryo naho byari kugira ngo Imana nawugerweho nanjye ngerweho. Mana yambwiye nari mfitanye amasezerano menshi nayo yuko izandengera iciye mu bantu bakomeye. Muri iyo myaka ibiri koko none warumeze ute? Muri iyo myaka ibiri nta byanguye. Baje gufa kubera ko inda yaburaga ikongera ikaza. Muri make yari itarakura cyane ngo igere nko mu mezi atandatu arindwi kuko urumva ko ibitangiye gukura. Bayifashe ikiri ntoya kajya igaragara ubundi ukabona ntayo ibyo bihembibamo ariko hamwe no gusenga. Wazari ukijya kwa muganga ku gipimo byagiye gute? Yajyaga igihe nkagerayo nagerayo inda bakayibona hakaba ubwo banayibuze nabo nkagaruka. Ariko nkomeza gusenga Imana ikomeza kumpa ibyiringiro ko izantabara. Uwo muntu araza. Uwo muntu araza ni hano hepfo Kadasumbwa. Aza kuhahurira n'umubyeyi wabaye marene wanjye. Ahahurira n'abandi babyeyi bagenzi wanjye hariyo marene wanjye. Icyo gihe nari ndi mu isoko nagiye kwicururiza. Abarampamagaye ati Solange tebuka, ati tubonye umuntu hano usengera abantu atudacikana. Nahise nzamuka nibyo nacuruzaga nabisigiye bagenzi banjye. Ndazamuka umuntu ndaza ndamusanga. Nasanze ari umuntu usengera abantu naho babitabye. Akabitabururayo yari afite umwuka wera w'Imana ntago ari ubwe kuko yaravuga ati hatagira uvuga ko naje kubatuburira cyangwa se hari izindi mbaraga zinyihishemo. Aho yabonaga ikibazo yaravugaga ati fate isuka cyangwa amacaku uhinge hariyo. Ubwo twaje guhura nanjye duhurira kwa Marene wanjye. Ubwo bahise bamuzamukana mujyana kwa Marene. Nkimara kubasanga aho bari nari nambaye ijipo utamenya ko hari n'indafite akajipo n'agapira. Mbese nari naranabyibuha ngo ngane gutya uko nganuko. Nuko ndicara nanjye mera nk'umuntu wiyoberanyije ngo ndebe uburyo cy'Imana ikora. Hari igihe ugera ahantu iyo ushaka gukurura neza uyu muntu niba ubuhanuzi bwe buva ku Mana cyangwa afite amaso ukagerageza kwijijisha ni amaso y'umwuka. Nuko ndicara akimara kongeraho atumva mama ndavuga ntubabwiye we ni iki ko ndi madamu ubundi ko naheze kuri umusozi. Arambwira ati ntufite abana batatu abahungu babiri n'umukobwa umwe? Ati niyo nda utwite ya kane kandi koko ntiyagaragaraga. Arangije arambwira ati ibintu byawe birakomeye urasabwa gusenga atari ko buriya iminsi iba myinshi igahimwa n'umwe. Arambwira ngo Imana ikohereje ubutabazi mbese ikuremeye igitangaza muri make iragukijije. Byabaye ngombwa ko hari groupe ngari yari agiye gusengana nayo. Ndangije ndavuga ngo nanjye nabaye nka Rusi na Naomi. Uravuga uti ndagukurikira mpaka. Ndagukurikira aho ugiye kuko hari izindi mbaraga cyangwa se ubundi bumenyi nakubonyemo nshingiye cyerekezo cy'Imana. Aranakururana y'utuvuta tuyaze hamwe uyitumva n'ahandi. Haleluya, Imana ishimwe. Buriya nubwo nari mu bihe bimeze gutyo nari muruzi umwuka wera w'Imana buri Imana yabanaga nanjye. Nuko biba ngombwa ko tujyana muri iyo groupe ngari. Namwikomejeho nti ntago nshiga. Ubwo iyo groupe ngari twaje kujyanayo naho kumbe nubwo yaraje kumvura ariko Imana yari yaguteguriye. Yari yanteguriye nanjye icyo gihe harabonavuye. Reka da warahageze nawe uko darahageze nkora umurimo. Ni ukuri ndavuga ngo Mana nshingiye kuri ibi
naka karamaze nagize ngo gahinda wenda kari karakwishe kubera n'imyaka ibiri rumaze utegereje buriya muri ra myaka ibiri uvuga ngo Imana yarantaye naje kugirana ubusabane n'Imana buriya ngo nibwo ari kuba wihebye oya naje kuba hafi y'Imana cyane kugirana ubusabane nayo shingiye kubyo yambwiragaho cyangwa ibyo yamvugagaho nagiranye ubumwe nayo ibintu byo kwiheba no kwiganyira kandi hari abahura n'uruhurane rw'ibibazo muri iyi minsi ugasanga umuntu yarantaye n'umuri si yarandetse nta mpamvu yarandetse burya iyo ubahaye hafi y'Imana hari ibihumuriza nubwo waba uri mu bibazo uri mu ngorane ni ngombwa kuyegera cyane naje guhura rero n'iyo groupe ngari yari groupe y'abantu bakomeye udapfa kwinjiramo uko wiboneye ndabyibuka uwo mukozi w'Imana tujyana yabashije guhamagara bagenzi be arababwira ati ko mu cyaro nsanze hari umubyeyi ufite ibibazo bikomeye muranyemerera kuko hari umuteguro bari bafite umuteguro ntago nanjye nari nkurimo mbese byari ibintu numva ari umuteguro w'Imana kugira ngo nanjye nisange muri abo bantu ati reka mbanze mbabaze niba babyemera no kugerwaho ubwo yarabahamagaye baraje barabumbwira bati dushingiye ko ubuteguro tutari kumwe buriya uramujyana mu cyumba cyo hirya natwe tugira uko dusenga ariko hari umugambi w'Imana ku buzima bw'umuntu buriya naho wakwibona nk'insuzugurwa hari igihe kigera Imana ikagukoresha iby'ubutwari ishingiye uko wemeye guca mu bigeragezo Imana ntuyibangikanye hari abantu baca mu bigeragezo yareba nk'ibyo bintu nagiye nshamo gutya akavuga ati reka nze nirwanirire cyari ngombwa ko nanjye nashaka izindi mbaraga hari abantu biremera cyangwa se bakirwanirira buranshingiye ku byo nagiye nshamo nagiye mbivunagura ntago ariko nagiye mbicamo etape kuri etape byari ngombwa ko binsubiza inyuma nkacika intege nkajya kwihangira cyangwa se kwishakira izindi mana muri iyi si ibyo bintu bibaho hari abakristo bamwe na bamwe iyo bageze mu bigeragezo batamenya kwihangana ngo bibuke ko uwo Imana nayo hari igihe igera igatabara umuntu buriya Yobu iyo ataza kuba inkoramutima y'Imana shingiye ku bigeragezo yagiye anyuramo iyi Imana aba yarivuyeho nanjye naje guca mu bigeragezo byo kunyura mu bintu bikomeye kubera abarozi birangora cyane mu gihe cyo kubyara ariko Imana yaje kubana nanjye ngarutse gatoya rero abo bantu baje kuvuga bati dekada uwo muntu kuko tutapanganye muramushyira mu kindi cyumba natwe dukorere mu kindi twaragiye tugezeyo hari ahantu bari bwiyakirire biba ngombwa ko tubanza kwiyakira bya bindi bagambiraga cyangwa batekerezaga Imana yagira ngo inkirize hagati muri bo nabo babone uko bazavuga Imana nanjye mbone uko nyivuga muri bo hari abari bafite ibibazo bitandukanye muri make hari umuti wari ubavura uvuye muri jyewe nabo hari uwo bari bumpe uvuye muri bo kugira ngo ntabarwe twagezeho nyine tumaze kwiyakira biba ngombwa ko kukanya Imana itangira gukora batavuze ngo bagiye kujya muri kiriya cyumba cyangwa nanjye banshyire mu kindi cyo gihabaye igitangaza gikomeye Imana niho yanzinguriye irangije irambwira ngo uhereye ubu inda igiye gutangira ikore burya no konka ntago yonkaga uko indi meze gutyo kwakunda umwana bakina mu nda byari byarahagaze inda igiye gukora itangire kujya imbere kuko ndi Imana ni njyewe ukuzinguye aho naje kuhahurira n'umubyeyi nawe wari ufite ikibazo kumwe bari bavuze ngo urajya muri kiriya cyumba kubera ibihe nabanaga n'Imana nanjye hari izindi mbaraga cyangwa se hari uko nabanaga n'Imana muri make yana cyane ko yari maze kukubwira ijambo ryiza byariyongereye ubwo ntangira kwiyumvamo icyizere ko hari ubundi butabazi icyo gihabaye igitangaza gikomeye naje kuhahurira n'umugabo wari ufite ikibazo cy'uburemba ni umusore w'umukire yari afite amafaranga ariko yarabuze icyo yamaze muri make hari ubundi butabazi cyangwa se hari umuti wari uri muri njye kugira ngo uwo muntu atabarwe nk'uko nanjye uwo mugande yajyanye akampuza n'abandi
icyo gihe nanjye ikahantabarira. Uwo mugabo yarafite ubusore yarafite ikibazo cy'uburemba, icyo gihe Imana itanga ibimenyetso iciye mu kanwa kanjye. Imuha ibimenyetso runaka, irangije mubwira ko imuzinguye, kugeza ubu ngubu mfite amakuru k'uwo mugabo yakize. Yego. Ubwo byarakomeje nyine, ubwo narahinduye nyine ndagaruka, inda yanjye mbona itangiye kugenda ikura, mbona itangiye gukura, igihe cyo kuvuka urumva ko ntarinzi ngo inda izavuga iki n'iki, mbese nta byo kwitegura cyane byari bihari, uretse ko umubyeyi we utabura kuteganya n'akashuka cyangwa n'iki. Ubwo byarakomeje, ariko nkiri kuri uwo musozi cyangwa se aho hantu twari twagiye, icyo gihe Imana yarambwiye ngo umwana wanjye nubwo bimeze bityo ariko Satani ntiyishimye, dore agambiriye kugupfakaza, ariko kuko ndi Imana ndakurengeye. Irambwira ngo umugabo wawe yari agiye gukora impanuka agahita apfa, ariko kuko ndi Imana ndakurengeye. Mbese muri make nishakiye igitambo. Muri iyo minsi rero nibwo inda yaje gukura vuba vuba, buri ibintu Imana yavuze ibishyiramo imbaraga. Inda irakura, ndabyibuka 2015 nibwo iyo nda nari nyitwite igeze mu gihe nyine cyo kuvuka, kuko ntabwo nari nzi igihe. Nibwo umugabo yaje gukora agisida, imyaka yari yabaye 2 kubw'iyo nda. Nibwo yaje gukora agisida, iyikora hari ndi mu gihe cyo kubyara, n'ubu ayikora ndi mu gihe cyo kubyara. Ubwo umugabo yakoze agisida hashize ibyumweru 2, yayikoze nk'uyu munsi ku wa mbere, kubera wa mugambi w'Imana cyangwa se icyo yavuganye nanjye. Yayikoze ari agisida ikomeye cyane, aza gukomereka mu mutwe, icyo gihe bamujyanye ari muri koma. Biba ngombwa ko nibutse Imana imirimo, nari mfite inda igeriye, mbese ntabwo nari nzi igihe izavukira, kure ku buryo nagenda gukuna nayo ikagenda uko. Mbo akimara gukora agisida, kubera rya jambo Imana yambwiye, yarambwiye ati mwana wanjye nubwo bikomeye ariko ndi Imana yawe, nzakurengera, nzakurwanira, nzagushyigikira. Muri make nishakiye igitambo, dore wari ugiye kugera sehashaka, ariko kuko ndi Imana ndakurengeye. Byari ibihe bikomeye, byari ibintu bigoye kumva ngo umugabo akoze impanuka ufite inda nkuru. Icyo kintu kugira ngo ugikurure ubashe kucyakira byari ibintu bikomeye. Imana rero yabaye mu ruhande rwanjye nyine nk'uko yabimbwiye, yayikoze ari ku wa mbere 2. Mbo biba ngombwa ko nsenga Imana nyibutsa ibyo yavuganye nanjye. Imana ndayibwira ngo ko wambwiye kuzandengera aka kanya, ubu ndakora iki? Agisida yayikoze umugabo nta n'igiceri cy'icumi asigiye mu nzu. Ni ukuvuga ngo yakoze agisida n'udufaranga twose yari afite, icyo gihe bahise batumusakamo baramujyana, nsigara mu nzu ibereye aho. Kugira ngo rero mugereho, hari udufaranga yari yashyize muri ntangamadeni, utudufuka tw'imbere bavuga ngo ni ntangamadeni. Aho niho Imana yabitse tike yo kugira ngo mugereho, asanzwe yo bari bayatwaye ndetse na telefone. Muri make nta kintu yari asigaranye. Imana ibikamwo amafaranga 13,000. Byari 13. Ubwo abaganga bagerageje kumwegera nyine bareba ukuntu yabaye n'iki, ayo mafaranga nibwo bayasanzemo bayahereza bari bamuherekeje. Naje kubimenya igihe gitinze, kuko ababimenye batinye kubimbwira bati uriya mugore umeze kuriya, nimuramuka bimubwire ku mugabo wawe agiye, muri make nimva 3 mumwihorere. Aho naje kubimenyera rero, byabaye ngombwa gukomera shingiye kuri rya jambo Uwiteka yabanye nanjye arankomeza. Naragiye mu gitondo nko mu 9 nibwo abamuherekeje bangezeho mu rugo, baza bampa amakuru y'uko umugabo basize ari muzima, nta kibazo babashije kumuha ibinini, bamuhaye icyo kurya, bamuhaye icyo kunywa, kugira ngo bankarume ntaza kugira ihungabana cyangwa se n'ukundi kuntu ndi bwangirike. Ubwo amafaranga yo kwinjira ivuriro, urumva ko mu 2013 bakuyemo 5,000, hasigara 8,000. Ibyo nibyo byabashije kumungeza aho ho yari kwa muganga. Ndagenda ngezeyo, nsengera mu itegeko.
Imana ndayibwira ngo wambwiye kuzabana nanjye, wambwiye kuzandengera, undinze kujya CH, kundinze undinze aha hantu naho uhandwanirire. Nabonye neza y'Imana, nabonye gukomera kwayo, nabonye gutabara kwayo. Ni Imana ivuga igasohoza icyo yavuze ku mwana w'umuntu yaremye, cyangwa se igasohoza umugambi wayo ku buzima bwacu. Mbo nkimara kugerayo rero, naragiye nsanga umugabo ari muri koma, ntabasha kuvuga. Ndangije Imana inyigisha ubwenge, inyigisha ubwenge, mugabo ndamwegera. Hariya sinari nshoboye, ni marayika wari kumwe nanjye. Shingiye uko nari meze cyangwa se nawe, ibigango bye ntago nari umuntu wo kumufata ngo mwiyegamize cyangwa se ngo mwegure mbashe kumuhereza. Ako kanya rero muganga nibwo yaje, tangije ndamubwira na muganga, ariko ubwo nari nitwaje ijambo yambwiye ngo nzakugirira neza, buriya hataringaniye nzaharinganiza. Nuko nibwo negereye umugabo ni igitangaza gikomeye, ibintu byambayeho nta hantu ndabibona. Ubwo muganga akimara kwinjira, nshingiye ubuzima, ndeba uko mu rugo bimeze, ndeba abana nsize inyuma, nibaza ukuntu bimeze, ukuntu nzarwaza uriya muntu nanjye ntabashije. Muganga yakinjira, rero muganga ndakwinginze umfashe, kuko njyewe ndabona ibintu ntabishobora rwose, umfashe uyu muntu umumpe ngende murwarize mu rugo, duturiye ivuriro, buriya tuzajya tugerageza twegere ivuriro twegereye ridufashe. Nshingiye ku cy'Imana yambwiye, Imana narayibwiye ntumva Uwiteka, icyuma cyawe nicyo gisuzuma mbere y'uko icy'umuganga kibasha gusuzuma. Atajya aragira icyo akora, ugira icyo ukora ku buzima bw'uyu mugabo, nshaka kumutahana kandi nkamutahana nta kibazo. Ubwo wabivugaga n'ubundi atavuga atanyeganyega, atagira ati mbo. Ubwo umuganga nyine yaragiye azana ibipapuro byo kumucisha mu cyuma, turagenda namuhagurukije atazi yajya, aratambuka ndamujyana mugeze aho tugomba gucisha mu cyuma. Muganga ashyizeho ibyuma asanga umugabo ni muzima. Imana ishyigikira umugambi. Imana ishimwe. Iyo ngeze aho hantu nongera kumva mfite ibyiringiro ko uko biri kose hari aho Imana igomba gukura umuntu ikagera naho imugeza. Nabonye ibitangaza by'Imana bikomeye. Muganga akimara gushyiraho icyuma yasanze ari muzima. Arangije ati ubu nta kindi gisigaye ni ukumusezereza ubundi mugataha. Mugabo namuzanye, twarinze tuva kwa muganga atazi ibyo arimo, turatambuka tugera mu rugo atazi yajya. Tugeze mu rugo mushyira mu nzu. Ni ibintu bitangaje. Namurwaje igice cy'ukwezi, ni iminsi 15 nawe utarabyara. Nanjye ntarabyara. Mu bihe yagatangiye gusa n'ububyutsemo nibwo nanjye ndayamfashe. Nuko uza kubyara ute? Nuko muri iyo minsi 15 rero nibwo naje gufatwa n'inda, rero inda yamfashe, nta miti nanyweye. Icyo nanyweye ni isezerano ry'Imana cyangwa se ibyo yamvuzeho. Nashyigikiye ijambo, mpagarara ku isezerano. Uyu Imana yaramaze kukubwira ko kumbwira yuko inkijije. Yego. Nta byo kuvangira Imana cyangwa se nawe, nahagaze ku ijambo ry'ibyo yambwiye. Nuko inda yaje kumfata rero, mugabo namusize atarabasha kugira icyo akora. Nawe ugura byumva iminsi 15 umuntu wakomeretse gutyo ni ikibazo. Naje kujya kwa muganga, ngeze kwa muganga kubera bya bibazo ihungabana n'iki, mbyara umwana nawe mubyara bambaze. Icyo gihe natandukanye n'umwana akurikiranwa na muganga w'abana, nanjye ubwo nkurikiranwa na muganga wanjye. Muri make uyu mwana nabyaye nta muhondo yigezanwo yonka. Uru rushinge rwa mbere nta rwigeze aterwa kuko yari ari mu byuma. Muri make yaje kuvukana ikibazo kubw'ibyo byose nagiye nshamo, ariko Imana imuhagararaho. Ubu ni umwana muzima ufite ubwenge, nta bumuga yavukanye, nta bindi bibazo. Imana ishimwe. Kuri kunda zikurikiye watubwiye ko wabyaye abana barindwi. Kunda zikurikiyeho wa murozi ntabwo yakomeje kugukurikirana. Aha, uyu murozi rero Imana yaje kumundinda. Aha nakomeje gusenga Imana. Ku mwana wa gatanu nibwo uyu murozi yaje kugaragara.
n'imikorere ye nuko yabikoze nibyo yakoze tubwire uko byagenze tuse ntabacumbitse wende ukuvuga ngo Imana izatwemera tuzacubura usubukure nyuma gatoya ubundagira uvuge ku mikorere y'Imana no gusenga burya yutinze mu kigeragezo Imana bigira ngo izakugira ukomeye ubashe gukomeza nabandi nibyo ku mwana wa gatanu rero nibwo nawe naje kumubyara we namubyaye nta n'urebyeho nta n'uwamenye uko byagenze namubyaye mu buryo bw'igitangaza nagiye kwa muganga nuko ndabyara we nta n'ubwo bigeze bamenye ibye nta n'uwigeze amumpumanyirizaho namubyaye mu buryo bw'igitangaza nawe nuko hanyuma uyu murozi yaje kugaragara uri wa mwana w'umuhungu amaze amezi atanu avutse nibwo yaje kugerageza noneho asa n'ubishyize ku mugaragaro hari mugenzi we bajyaga bakorana ibibi igihe kigeze rero baza kwisubiranamo barashwana ariko umunsi umwe nigeze kujya gusenga Imana Imana irambwira ngo nabonye kwihangana kwawe nabonye kutigeze umbangikanya n'izindi mana kubwiye iki kintu ndagutabaye Imana irambwira ngo dore mwejuje imbwa ku musozi irambwira ngo mbateje kwisubiranamo irambwira ngo bashyize ku karubanda tavuga nti ntegereje ubwo icyo uzakora n'uso umwe ndabyibuka nari mvuye mu itsinda ura mwana yarafite amezi atanu ariko nyuma gatoya uyu muzima cyangwa se uno murozi ntago yigeze atuza yaje kugira ubundi busabe kuko yabonaga ibyinda ntacyo bikoze arangije ajya mu bapfumu ubwo naje kubimenya ari uko mugenzi we nyine Imana ibateje kwisubiranamo noneho aragenda arasaba ati kubona mureba kuri iyi isi agenda ndabona ntago mbyishimiye muri make yaje kuvuga icyo nziza nsanga abantu hari izindi mana bubakiye zitoroshye mwapfaga iki mama Fabre ni ukuvuga ngo umubyeyi twaje kugirana ubushuti mbona ari umubyeyi pe wakugira inama wagira hagira gukura ariko Imana iza kumpisha ibyo kugira ngo azabashe kunyigisha mbashe gutanga ubuhamya igihe gisa n'iki yaje ari mwarimu ku buzima bwanjye ariko Imana iranshyigikira indinda kuyivangira impa guhagarara neza ndetse no kuyihamya igihe kimwe rero yaje gukora ikintu gitandukanye ajya gusaba ko yantegesha muri make ariko Imana yajyaga impa makuru irambwira ngo ikajimbwira ngo ndakurinze ndakurengeye irambwira ngo nkurinze gucika amaguru ariko kubikurura ikanambwira ukuntu batanze amafaranga ya naya igihe cyaje kugera rero uriya mwana afite amezi atanu nza kuvunika ariko iyo mvune iza itoroshye imvune burya iturutse ku murozi naho wayivuze naho waca mu byuma atari Imana ikurengeye ntago byakwemera buri umurozi ashobora gutongera ukajya mu nzira ukavunika cyane ukagatsikira ukavunika bakaba bana kujya kuguca amaguru ugasanga havurijemo n'ibindi kubera ko ari imvune y'intongerano cyangwa se y'insabano ibyo bintu yaje kubikora rero Imana ikajya impa makuru kambwira ati dore batanze aya naya ariko kuko nduwiteka ndakurengeye ndabyibuka umunsi umwe hari ahantu twe twagiye dusengera ubukwe nibwo yampaye amakuru irambwira ngo ugireka kwigaya kuko uko nakuremye nuko kuko iyo nkurebye ndakwishimira shingi uko nakuremye muri make buriya hari igihe umuntu agenda wareba ukureshya wareba ukumva mbese ukumva hari akandi kantu wishyizemo Imana igahora imbuza ibyo bintu uwo mwana nasenganaga se umuntu usanzwe yari inshuti isanzwe yari inshuti isanzwe umuturanyi nuko tubwira uko Imana yaje kumugaragaza ko Imana rero yaje kumugaragaza igihe kimwe yagiye gusaba aravuga ngo icyo ashaka nuko abona ngendera mu kagare muri make nkajya ndiraho nicaye najya gukemura ikibazo cy'ubwiherero nabyo nkabikoreraho nicaye aratongera uravunika aratongera arasaba ndanavunika ariko Imana yari yabimbwiye irambwira ngo nubwo bimeze bityo mwana wanjye nkurinze kugendera mu kagare ndi Imana ikurengeye yego ndakurinze batanze aya naya igihe cyaje kugira rero ndavunika vunika amezi uriya mwana ari amezi atanu muri make cyari kigenderewe nuko
hanuka kwa busabe bwo gucika amaguru nkagwira n'umwana ari ari impetse muri macyuguru umwana w'amezi 5 byo byari n'urupfu cyo gihe cyaje kubaho rero ubusabe bwe burumvikana kuko nuri ya mukozi w'Imana basabye gucibwa igihanga Imana yamutanze kugira ngo azabikigisha mu gihe gisa n'iki umuntu abasha gukora yemera ko bitugeraho yemera ko bitugeraho bajya bigishwa bamusangana n'uriya mwana wari impumyi barabajije ati se ari se na nyina nibo bakoze icyaha byageze gute kugira ngo ahume ariko Yesu bashubije ijambo ryiza cyane avuga ngo nukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we yego ni ukuvuga ngo rero buriya byari ngombwa ko ibyo bigomba kunsohoreraho Mana yaje kundengera rero indinda kugendera mu kagare ubusabwe bwe bwarumvikanye ariko hazamuka andi matangazo ko navunitse kubera ibihano cyangwa se ibyaha naba narakoze ari ibihano by'Imana ibyo bintera umubabaro mwinshi ndetse ndanasenga cyane Imana irangije irambwira ngo mwana wanjye ndagutabaye kandi nzabikora abantu bose babimenye ko nabwiye yakubwiye ko ibwejaguzi ibwejuzi hari imbwa igiye kubwejuza ngo ibateje kwisubiranamo nuko mugenzi w'umurozi araguhagarika ati arampagarika mu muhanda arangije mbona zamuye amaboko mu muhanda arangije arambwira ngo umva nkubwire wa mafabri ngo nukuri kw'Imana umbabarire ibiganza byanjye ntacyo byakoze ati cyo koze icyo nakoze nuko muherekeza ntise nibi cyo ushatse kumbwira arangije arambwira tumva nkwinginge ngo ati buri abara kuvuze bakuzamurira amatangazo baravuga ariko ngiye nkajya mburaho aho nshati wagira ngo nange yari yaranduze mubyeyi arambwira ati ibuka uyu munsi unuyu ati twaciye ku irembo iwawe atabana bawe tutubasanga ku irembo barimo bakina ati uwo mugore ati barangije baramubwira umwana umwe yabwiye mugenzi ati ni murumuna wa Fabrice ati Fabri buri yaza kuba ari umuntu w'Imana cyangwa se uzi gukora ku Imana hariya abara yahagarari hariya n'umugambi yari afite akabuhagarika arangije ababwira ati Fabri ati dore kiriya kigore kigiye kurogesha mama bari ku irembo barimo bakina ngewe nibere mu rugo ntago nari nzi cyabaye kubana nuko agenda yitotomba inzira yose ariko ntibyamubujije kujya yajya nibwo Imana yatangiye kumenera amabanga yawe yego umubi ntatora gatotsa atakoze ikibi yego ubwo umudamu arangije arambwira ati rero ibiganza byanjye nta kibi byakoze cyo koze icyo nakoze nuko muherekeze ntise wamuherekeje mujya hehe ati buri uriya munsi ati abana bavuze gutya na gutya ati nibwo twahe tugiye ahantu ku mupfumu ati yagiye afite ubusabe bwo kugira ngo aguca amaguru ubundi ugendera hasi nushaka no gukemura ikibazo cy'umubiri ugikemuriraho wicaye mbese udahaguruka huri ati niho mugambi tibira bimaze kukubaho rero nabuze imbaraga zo kukwegera no kugusobanurira ndangije ndavuga ati se buriya ko tuvuka ku busozi umwe ukabuzi uko wacu nta kibi kibayo icyatumye atanyagira ni ikihe arambwira ati ubwo ngo nyine byabaye kuriya ambwira ukuntu yagiye ku mupfumu bakamuca 300,000 nkuko Imana yari yarambwiye bajya mu biciro atanga 250,000 ako kanya ngo yahise atanga avanse y'100,000 imbaraga z'abadayimoni zirakora nabyo kuriya byari ukugira ngo uyu munsi mbe mvuga kugira neza kw'Imana ko yandengeye n'akagare yari ifuje ko ngendamo si nkagendemo ubu nkaba ndi muzima tukaba duhura nkamucaho nkamusuhuza nuko yivamo kubwira byose yego uwo nguwo se nyiri kubikora nyirizina ntabwo yigeze aza nibura ngo agusanga gusaba imbabazi noneho kubikora nyirizina akomeje kwihagararaho ariko ijuru ryaje kumusura birumvikana ntagikundanye na mugenzi we bwo bahise batana kuko yamumeneye amabanga gihe kimwe rero uwo munsi ndabyibuka nge maze kuvunika aho navunikiye uwo munsi hari umumama twari turi kumwe ni murumuna wanjye kwa mama wacu yari afite ikibazo cy'umwana yari amaze igihe arwaye indwara yo guhera akamarana nk'iminota 10 ukabona mu minota 10 arahereye mwana twarasenze twiyirije ubusa ibintu biranga naho gukira kwiwe kwaje kugaragarira muri nge uwo munsi maze kuvunika
bura hari ibintu Imana ikora kugira ngo ukize ibindi burya ngo igitere kibazo kugira ngo ikemure ikindi kuko yabonaga hari mu gihe gisa n'iki nzabasha kuba ukomeye byambere igitangaza gikomeye uwo munsi nkimara kuvunika muri umuntu wanjye twari turi kumwe amperekeje nari mvuye mu materaniro amperekeje ubwo maze kuvunikaho narindi yarahetse uwo mwana aho ngaho navunikiye yaramaze guhera nk'inshuro zigeze murenye ndabyibuka maze kuvunika nicaye aho narindi narahamagaho nari nsize mbese mana imana yanyuze mu nzira zikomeye kugira ngo aka kanya mbe mbasha kuvuga kugira neza kwayo uwo mwanya amaze kuvunika uwo mubyeyi nibwo yaje kunyakira umwana nari impetse uwo nguwo wahereye urumva yarateruye aterura n'uwanjye ibibazo urumva ko byahise bivuka ni muri umuntu wanjye kwa mama wacu ako kanya nahise nsenga isengesho ritegeka kubera ko iki kintu cyambayeho Imana yarabimbwiye nubwo byari biguye ariko ntago byantushije cyangwa ngo bimvane mu murongo bintere kwiheba cyane buri ikintu kikubaho ukizi ntago kigutusha ngo cyangwa kikuvane mu mwanya kigu ube wajya ahandi hantu cyo gihe nahise nsenga isengesho mbwira Imana numva rero wa mana we ibi bintu bibaye ubizi cyane ko ibi bintu wari wabimbwiye aka kanya ubu tuvugana kiza uyu mwana nyina ndwazi uwo munsi kirembe niho umwana yagitaye Imana ishimwe ako kanya Imana yahise imukiza nduva hashize imyaka igeze muri sese none nkingahira kuko uriya mwana navunitse afite amezi atanu ubu afite imyaka irindwi urumva iyo myaka uyu mwana amaze ni ukuvuga ngo ubwo burwayi bwahise bukiriraho ikintu cyaje kuntangaza rero cyaje kuba kuri uyu murozi nakomeje gusenga Imana Imana irambwira ngo nje kuguhorera imporera ntagiye mu bapfumu imporera ntazi mbese nta bindi bintu nyibangikanyije hashize igihe kinini hacaho imyaka myinshi itari munsi y'imyaka buriya ni nk'itanu senga Imana nubwo yaje kubigaragaza gutyo uwo mugore akinyuramo tuza kujya mu iteraniro rigari paruwasi yari yateranye Imana irangije irambwira ati nje kukurengera kandi nje kukuvugira nibwo yoherezaga umuntu wari uje gutanga ubuhamya muri icyo giterane ampagurutsa mu mbaga nyamwinshi kuko aho ngaho ku bw'amagambo cyangwa se imijugujugu naterwaga urumva ko nari mfite igikomere nari mfite igikomere mbwira Imana nti nzaruhuka ariko ibi bintu bishyize ku mugaragaro abantu bose bakabibona uwo muvugabutumwa wari waje muri iryo teraniro yarampagurukije atumva haguruka mvugane nawe wa mubyeyi we arambwira tufite ikibazo cy'uburwayi bw'amaguru bakuzamuriye amatangazo bakuvuza ibitari byo bakuvuza uko utari ariko uyu mubyeyi yazize abarozi ntago ibyo bavuga ariko byagenze Imana imvugira muri ubwo buryo ariko nabwo numva ntashizwe ndavuga ngo Mana nkwikomeje imbere burya ubu gutinzeho ntacyo utakora igihe cyaje kugira rero Imana ijya kwishyuza wa mugore Mana yarambwiye ngo nje kuguhorera kandi ndebye ahantu hakomeye uburwayi uwo mwana yari afite ntegekera aho hantu navunikiye nibwo bwagiye bujya ku mwana we uburwayi bwageze ku mwana we bwo guhera bumeze gutyo ukuntu twaje guhura yaje kujya kuri wa mubyeyi muri umuntu wanjye wo kwa mama wacu ajya kumubaza ukuntu umwana we yakize arangije aramubwira ati niba uziko nagiye mu bapfumu hoya dufite Imana igikora imirimo n'ibitangaza ndakurangira umuti uyu mwana wanjye yanyweye nta wundi wamusengeye keretse Solange ati ubwo rero nta wundi buhamya cyangwa se ahandi hantu wakirira yaje kugusanga umusengera umwana we ukamusanga agasengera uwo mwana wawe arabanza yihagararaho muri make baje kuntumira mu buryo ngewe ntazi yagiye kundi mu mama dufatanya gusenga w'umunyamasengesho waramusengera akira cyane rwose Imana ishimwe cyane
umwana naramusengeye arakira wavuga imirimo y'Imana ntago yayirangiza kandi dufite igihe gitoya n'ukunoshaho gusa n'ukunoshaho ariko se mu byukuri ni irihe somo wakuye mu rubu buzima bw'imibabaro yo gushegeshwa nabo bazima babi n'uwo muzima mubi ni irihe somo wakuyemo isomo nakuyemo burya hari ijambo riri muri Bibiliya ngo rivuga ngo kwitonda ugategereza bijya byemeza umutware muri make kuba imbere y'Imana cyangwa se gukunda Imana hari ubundi bubasha cyangwa se ubutabazi ubasha kubibonamo ibyiza nabonye rero kubwo guca muri ibi bigeragezo igihe kiragera Imana ikakwemeza abatakwemeraga ishingiye ku mibabaro wagiye ucamo muri make cyangwa se ku mashuri wagiye unyuramo ubu hari indi ntera hari indi ntambwe maze gutera kubwo kwihanganira ibyo byose nagiye nyuramo Imana ishimwe cyane yego aka singombwa reka nkusabe noneho udufashe ubu ngubu hari abantu bagutegereje bakutegereye bumva imirimo y'Imana yabashe kugukoresha ndagira ngo rero udufashe usengere abantu baba bari mu bigeragezo nk'ibyo wanyuzemo yego bafite abazima babi babagendaho nkuko nguko dore ko bitacitse n'ubu biriho umubi nyine ntagatora gatutse adakoze ikibi noneho basengere nayo babashe gukomera cyangwa se dore ko ufite n'impano yo gusengera abarwayi umwanya umuntu ugukurikiye urwaye mu buryo bumwe cyangwa ubundi urwaje se ufite ikibazo runaka aduhamya tudashidikanya ko Imana ibasha gukorera surplus umuntu bari kumwe ishobora no gukora irisengesha usenze rikagenda rikagera ku muntu ugukurikiye wicaye ugukurikiye muri aka kanya ibyo bigakoreka ndagira ngo tuguhe umwanya usengera aba bantu yego nyagasani Imana yacu uri Imana igira neza uri Imana yumva gusenga uri umukozi w'umuhanga uri Imana twakurikiye tutibeshye uri Imana y'amahoro ndetse n'amahirwe uri Imana y'amasezerano turagushimye cyane kuko uri Imana igivuga bikaba yategeka bigakomera turagushimiye Kristo kuko uri Imana igiturengera mu byago ndetse no mu makuba dushingiye uko waturengeye dushingiye uko watutabaye dushingiye uko watwimanye mu izina ryera rya Yesu Kristo uyu mwanya nyemerera nkwinginge cyane kugira ngo ugirire neza ugenderere bagenzi banje bahuye n'ibibazo cyangwa se ibigeragezo mwami Imana nyiringabo ndakwinginze kugira ngo uko wangiriye uko wankijije uko wandwanira uko waneshereje aya masaha nabo bashe kubageraho ari abari mu bitaro kwa muganga ari abari mu ngo zabo ari abafite ibibazo bitarimwe mu izina rya Yesu Kristo nyemerera ukuboko kwawe kuko nzi neza ko ariko kugari kwabasha kugera hafi ndetse na kure mu izina ryera rya Yesu aya masaha turasenze cyane ari abarwaye uburwayi bwaturutse ku badayimoni ari abarwaye uburwayi bwaturutse ku bazima babi ari abarwaye uburwayi bw'imibiri ndakwingize kugira ngo mu izina ryera rya Yesu uko wangendere uko wankijije nawe ubiteho urakoze kukuri ibyiringiro byacu mu izina rya Yesu Kristo reka nkwereke abene data uyu mwanya bateye intambwe badusanga uyu mugoroba ndakwinyize kugira ngo ubagirire neza kandi ukomeze kubashyigikira kugira ngo iri rivuga ubutumwa rikomeze kwaguka mu izina rya Yesu ndakwinyize kugira ngo ubahereze ubushobozi kandi ubashyigikire munsi nk'uyu twongeye guhura tuzahure dufite amashimwe yuko hari abo wakijije kubwa iki kiganiro urakoze papa ntaba ari twe rero tuguhaye ikaze muri byose udushyigikire kandi turengere muri byose ni mu izina rya Yesu nsabye nizeye urakoze amen.